Tubahaye ikaze kuri channel yacu Ubuzima Bwiza. Rero uyu munsi tugiye kurebera hamwe ubuzima bw'umudamu utwite mu gihembwe cya kabiri. Ubushize twababwiye igihembwe cya mbere, uburyo ki umudamu utwite agomba kurya intungamubiri. Uyu munsi rero tugiye kwiga igihembwe cya kabiri, ni gute tugomba kwita ku ntungamubiri kugira ngo tubashe kubyara umwana udafite ikibazo na kimwe, umeze neza, ufite intungamubiri. Tugiye ku ntungamubiri ya gatatu, ni fer. Fer rero idufasha mu gukorwa kw'amaraso. Hano rero iriyongera aho tubona amagarama 18 kugeza kuri 27. Fer rero tuyisanga mu nyama, mu bishyimbo, amafi, broccoli, ndengu. Ku muntu utarya ibikozwe mu nyamaswa, ni byiza ko urya intungamubiri zikozwemo vitamine C. Reka rero turebe ibikozwemo vitamine C. Harimo orange, harimo strawberry, harimo kiwi, harimo pineapple, kuko vitamine C idufasha muri absorption ya fer, kugira ngo yinjire neza tubone intungamubiri ihagije. Niyo mpamvu ugomba kurenzaho ama orange, amatomate, kugira ngo bigufashe ya ntungamubiri kwinjira neza mu mubiri. Tugiye rero kuri intungamubiri ya kane, ni calcium. Calcium rero idufasha mu gukorwa kw'amagufwa y'umwana cyangwa se amenyo y'umwana, growth of teeth. Bikanafasha kandi mu gukorwa kw'amagufwa y'umubyeyi. Mu gihe umubyeyi wewe utariye intungamubiri ikozwemo calcium, bigutera ibibazo, umwana afata ya calcium yawe akayitwara kuko nta yindi option. Ugasanga biguteye ikibazo wewe mu magufwa yawe mu gihe uri kubyara, ukagira ibibazo byinshi, ugatakaza calcium, n'umwana wawe akavuka afite calcium nkeya. Ni byiza rero ko turya intungamubiri ikozwemo calcium. Calcium kandi ikadufasha no mu gukorwa kw'imitsi, cyangwa se ikadufasha mu guforomwa k'umutima. Hano reka turebe calcium zigomba dukenera muri iki gihembwe cya kabiri, zigomba kungana mu 1000 cyangwa se 1200 milligrammes par décilitre. Calcium rero tuyisanga mu mata, muri fromage, muri broccoli, muri sardine, muri za njanga ntoya. Ku bantu badafite amafi, mugomba kurya injanga cyangwa se izi omena ntoya, nazo zikozwemo calcium. Intungamubiri ya gatanu rero ni folic acid. Folic acid idufasha muri gukorwa kwa spinal cord cyangwa se muri cerveau, mu bwonko bw'umwana. Idufasha kandi mu gukorwa kw'ayandi ma cellules. Niyo mpamvu rero tugomba kurya intungamubiri ikozwemo folic acid. Hano dukenera folic zingana 400 cyangwa se 600 microgrammes par décilitre. Reka rero turebe izikozwemo folic acid: avocado, broccoli, green beans, za dodo cyangwa se na za supplement duhabwa kwa muganga, nazo ziba zirimo folic acid, ziradufasha cyane. Ama orange, utubemba. Iyo utanywa twa tunini uhabwa kwa muganga, uba uri kwigirira nabi wowe mubyeyi utwite n'umwana wawe utwite, ntabona folic acid ihagije. Nicyo cyagihe ahura n'ibibazo na bimwe. Intungamubiri rero ya gatandatu, omega 3 fatty acid, idufasha mu gukorwa mu bwonko bw'umwana, amaso y'umwana. ndetse na système nerveux. Nico rero omega 3 fatty acid idufasha. Ikozwe mu binyamavuta. Reka turebe intungamubiri tugomba kurya muri omega 3 fatty acid: amafi, sardine, chia seed, walnut na avoka. Ibyo byose birimo omega 3 fatty acid, bizafasha mu guforoma neza ubwonko bw'umwana. Niba ushaka kubyara umwana uforumye neza mu bwonko cyangwa se amaso akozwe neza, uzarye zino ntungamubiri zikozwemo omega 3 fatty acid. Rero hano turebe kandi intungamubiri ya karindwi, fiber, ibikatsikatsi byo mu ndya. Umuntu aba akeneye hagati amagarama 25 kugeza kuri 30 garama. Abantu benshi batangira kugira ibibazo bya constipation. Hano rero muri fiber dukenera amazi menshi no kurya imboga nyinshi, imboga nyarwatsi zigufashe kugira ngo utazagira ibibazo bya constipation. Intungamubiri ya munani, ari nayo ya nyuma, agomba kunywa amazi ahagije cyangwa hydrated, aho umubyeyi aba akeneye mu gihembwe cya mbere aba akeneye kunywa litiro 1, naho muri iki gihembwe cya kabiri umubyeyi aba akeneye kunywa litiro 2.5 cyangwa se litiro 3. Hano rero aha tubarira ku ma, ntabwo tugutegeka kunywa amazi gusa muri kino gihembwe, tugutegeka no kunywa igikoma, jus, amata, kugira ngo biduheze y'amazi dukenera ku munsi, ya maritiro 2.5 cyangwa se amaritiro 3 ku munsi. Ni byiza turya intungamubiri no kuruhuka bihagije na za siporo nayo iba ikenewe. Bizagufasha kutabyimba ibirenge, bigufashe gutuma amaraso atembera neza no kutagira ibindi bibazo bigutera kutabona iyi ntungamubiri. Ikindi biba byiza iyo, ikindi tugutegeka kuryamira urubavu rw'ibumoso. Uru rubavu rero rw'ibumoso, impamvu tugutegeka, niho haba umutsi munini utuma umwana ahumeka neza, amaraso atembera neza. Niyo mpamvu tugutegeka kuryamira uru rubavu rw'ibumoso. Rero tugusaba no gukora siporo imwe n'imwe buri munsi kugira ngo utagira ibibazo byo kubyimba amaguru, usange amaraso ntatembera neza. Uzakore siporo kugira ngo bigufashe wowe mubyeyi utwite, umwana abashe no gukora mouvement izo arizo zose. Ni ibi rero twaba twateguye uno munsi. Turagukangurira wowe mubyeyi utwite gukurikirana ibiganiro byacu, tunabasaba niba mwarabikunze muzabitwereke muri commentaire, aho mutazumva muzatubaze, tuzabasubiza. Ibyo mwungutse mubitwereke, tunabakangurire no gukurikira ibiganiro byacu, munakore subscribe na share ku bandi batabonye bino babikurikirane. Ubutaha tuziga ku gihembwe cya gatatu, turebe intungamubiri agomba kurya. Murakoze, mugire umunsi mwiza.